gatandatu y'abizera baba mu rusengero. Itsinda rya mbere ni abahamagawe n'Imana. Ko mutavuze ngo amena none mwahamagawe nayo. Bahamagawe n'Imana. Baheburayo igice cya 3 umurongo wa mbere haranditswe ngo mico gituma bene data bera mwebwe abafatanije guhamagarwa kuva mu ijuru mukwiriye gutekereza Yesu ari we ntumwa n'umutambyi mukuru w'ibyo twizera tukabyatura. Iri ni isomo riduhamiriza ko hari abahamagawe n'iki? N'ijuru. Hari abahamagawe n'Imana. Uyu ni umugabane wa mbere. Umugabane wa kabiri, igenda bandi gusomya imigabane wowe uragenda uri kureba ngo ndi muhe mugabane. Uwa mbere w'abahamagawe n'Imana, bahamagawe n'ijuru turawurangije. Umugabane wa kabiri, abahamagawe n'Imana ariko ntibahinduke. Uyu mugabane wa mbere turangije ni abahamagawe n'Imana bagakomeza kugendera ku muhamagaro w'Imana. Ariko umugabane wa kabiri ni abahamagawe n'Imana ariko ntibahinduke. Matayo igice cya 22 umurongo wa 11 n'uwa 12. Ni umugani w'umwami watumiye abantu ngo baze mu bukwe bwe, murabazi. Ngenda soma umurongo wa 11. Umwami yinjiye kureba abasangwa abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe, kandi buri wese yari ari kwinjira bari kumuha umwenda w'iki. Aramubaza ati mugenzi wanjye, ni iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Uyu rero ni umugabane wa kabiri w'abahamagawe n'Imana. Nk'uko uriya mwami yahamagaye abantu ngo baze mu bukwe, ariko uwinjiraga mu bukwe yahabwaga umwambaro agomba kwambara. Hari abawanze rero. Hari abantu rero bahamagawe n'Imana, ariko bahamagawe n'Imana bageze mu itorero banga kwambara umwambaro Yesu ashaka kubambika. Uwo ni umugabane wa kabiri. Umugabane wa gatatu, hari abahamagawe n'umuryango. Bahamagawe n'umuryango, bakaba baravutse bagasanga ababyeyi babo ni abadivantisite b'umunsi wa karindwi, nabo bakaba abadivantisite b'umunsi wa karindwi gutyo. Uyu mugabane batuze nawe niwo ndimo. Naravutse mbona data na mama ni abadivantisite b'umunsi wa karindwi n'abashiki banjye. Ubwo se nta rindi dini nigeze njamo. Nakuze ndi kuja gusenga mu itorero. Uyu rero ni umugabane w'abavukiye mu itorero tugakuriramo gutyo. Kanigire ku mugabane wa kane. Umugabane wa kane ni umugabane w'abihamagaye. Hari abageze gute ku mpamvu zabo bwite. Turasoma mu Wifuza ibihe byose page 485. Baranditse ngo Umukiza ntiyigeze asubiza inyuma Yuda. Yamwemereye kuba hamwe n'abandi bigishwa, yamwemereye gukora umurimo w'ubwirizabutumwa, yamuhaye ubushobozi bwo gukiza indwara no kwirukana abadayimoni. Ariko Yuda ntiyigeze yiyegurira Kristo by'ukuri. Ko mwagendaga ko mwasomye muri Bibiliya ngo Yesu ahamagara Andereya na Simoni, Yesu ahamagara Yakobo, Yesu ahamagara, hari aho mwasomye ngo Yesu ahamagara Yuda? Yuda yari ihamagaye. Yuda agenza ate? Yuda rero ahagarariye abantu bari mu itorero barihamagaye, barizanye ku mpamvu zabo bwite. Aba hari abaje bakurikiye abagabo, harimo abaje bakurikiye abagore, hari abaje bakurikiye abaturage bati turi kubona Abaroni bimereye neza mu itorero, reka tubakurikire natwe tuje kuba neza. Hari abaje bari kuvuga bati turi kubona abacuruzi b'abadivantisite bari kuja barunguka, reka natwe twiberebo. Hari wavuze ati ndi kubona inshuti zanjye nyinshi ari abadivantisite, reka nanjye mbewe. Hari abantu baje ku mpamvu zabo bwite. Munsi umwe umudamu wo kwitorero ntaravuga, twagiye kumusura turabaza ariko runaka kuki utangiye gusubira inyuma, ubu se none kuki uri kugenda gake mu by'Imana? Aratubaza ati ariko muri kuvuga ngo ndi gusubira inyuma, nigeze nje imbere? Tuti none se
ko wabatijwe, kandi mbere y'uko umuntu abatizwa kabanza yazamura akaboko ari kurahira amahame y'uko uzubahiriza isabato, y'uko uzakora ibi n'ibi, ntabwo wayarahiriye. Aratubwira ati rero njyewe muzanabimenye, niba mwanyitiranyaga guhera uyu munsi muzabimenye. Ntabwo njyewe nigeze mu Umudivantisi umunsi wa karindwi. Umusore wanyu yaje kundambagiza, nari umukatolika, amaze kundambagiza arambwira ngo nintaba umudive ntabwo arabana nanjye, kandi naramwishakira mbaye Umudivantisi gutya. N'ikimenyimenyi ni uko mutajya mufotora amafoto cyangwa ngo mufate kamera abantu bari kubatizwa. Igihe kuri Yorodani pasiteri yatubatizaga, igihe yaturahizaga yavugaga ihame, yatubwira ngo tuzamura akaboko, ati njyewe nazamuraga akamuso. Uyu wari kurenza hirya, twarasenze turataha. Hari abantu rero bihamagaye ku mpamvu zabo bwite. Maze abakuru b'itoro bararenganye bakirirwa baragwana n'abantu, yewe kwa turi kubabwira ngo muje mu gihande, ko muri kwanga gwa uzicamuzanye. Genda gake yagukubita n'urusha, ko ntabwo uzica. Buri wese we n'umutima we n'Imana ye nibo bazi icyabazanye he kwitoro. Yewe twabaye abanyuma ko mudatanga kimwe. Uwakubwiye ngo yajeje kugitanga ninde? Kwari uzi cyamuzanye. Buri wese azi cyamuzanye. Muri korara abantu kerega baragwa, yewe ko muri repetition uri gusiba wene muri korari uzi cyamugejejemo. Kandi ikomereze ku mugabane wa gatanu. Sigaje imigabane ibiri. Umugabane wa gatanu wababa mu rusengero n'abakozi ba Satani ubwabo. Cyara abantu batari bakizi we, mu rusengero haba harimo abakozi ba Satani ubwa. Ntabwo ndi kuvuga ntabwo ndi kubona muri kubyitiranya, nubwo ntari kureba mu mitima yawe. Ntabwo ndi kuvuga abantu bari gukoreshwa na Satani, oya, abakozi ndi kuvuga. Nguvuge nguki kamanza nsome wenda murahita mubyumva. Ibibaho mu minsi y'imperuka page y'103 baranditse ngo abamarayika ba Satani bazaza mu ishusho y'abizera bo muri twe, maze batuzanemo umwuka ukomeye wo kutizera. Ntabwo ndi kuvuga abizera bari gukoreshwa na Satani, oya. Uyu mugabane wa gatanu ni abakozi ba Satani ubwabo. Ukaba wicaye mu rusengero zingwa wicaranye na Petero, niba ari Petero y'umunanyihanganire, ari umudayimoni wicaranye nawe waje mu ishusho yande icyara batari bakizi we. Ku buryo ukurikiranye neza wasanga Petero yagiye kurema isoko ryo ku Gisenyi. Petero wa nyawe yibereye ku Gisenyi yaremye isoko, weho wicaranye n'umudayimoni mu isura yande. Maze yatangira kukuganiza ngo muganire, nawe utika twizamurira ikiga. Uwo mwicaranye uramuzi, icamuzanye urakizi. Abamarayika ba Satani bazaza mu ishusho y'abizera bo muri twe, maze batuzanemo umwuka ukomeye wo kutizera. Izo mbaraga z'umwanzi zizaza mu materaniro yacu, zitazanwa no guhabwa imigisha, ahubwo zizanwa no kurwanya imbaraga ihindura ya Mwuka Wera. Aba ni abakozi ba Satani ubwabo. Satani akaza mu ishusho y'umuntu, ukagira ngo nawe wicaranye n'umwizera runaka, wicaranye na Satani waje muri iyo sura ye. Seka mbabaza ikibazo, Satani arabishoboye ntabwo abishoboye? Harya igihe Sawuli yagendaga ari kumushitikazi ngo namuzurire Samuel, Samuel yarazutse ntabwo yazutse? Samuel wa nyawe ntabwo yazutse, ahubwo kugira ngo Sawuli Satani amushuke, dayimoni yahise azamuka mu ishusho ya Samuel. Nuko Sawuli arebye, ati dore Samuel koko. Ngo wakubwiye ngo ni Samuel ninde? Ni Satani uzamutse mu isura yande. Na nubu hari abuganira nabo benshi ukagira ngo nibatuze uri kuganira nawe, batuze wa nyawe yibereye Kigombe, uri kuganira n'umudayimoni waje mu isura y'abatuzi. Nagiye ku mugabane wa gatandatu, ari wo wanyuma. Ni umugabane w'abahamagawe na Satani. Mugabane w'abahamagawe nani? Na Satani. Abantu bataje bamenya ko ubu Satani ashobora gutega
muhawe imitego yose akamubura, akamutegera ku busambanyi akamubura, akamutegera ku nzoga akamubura, yabura inzira zose amutegamo. Akareba umucuruzi inshuti yamuhawe ucuruza mu mujyi, akavuga ati uyu azamugura, akamuzana. Bawe nawe agakoresha ibirori ati inshuti yanjye yabatijwe, kandi none yabigenza ate? Kutareba ko umutima se ngo ubimenye, tugakoresha ibirori ngo yabatijwe tukabyishimira, maze akiza akazana n'umwuka rwose turi ko nari umwuka w'Imana, kaza ari no kwitanga birenze, hakaba umudiyakoni agahita aba n'umukuru w'itorero, nyamara ahamagawe na Satani ku mpamvu zo kugira ngo azayobye nde. Maze yamara kuba umukuru w'itorero ugiye gukorana na muhawe, agatangira kumubera ikiguzi, yatangira kumubera ikiguzi, akatangira kugukorera amafuti n'amanyanga n'amaharanga aratabaho. Maze warangiza ukavuga utari uyu ni umukuru w'itorero mugenzi wanje turi gukorana, uri kunkorera ibi, sinzagaruka no gusengana nawe. Ukabona bivuze nje umukuru w'itorero nkorera ibi, sinzongera gusenga. Ubwo umugambi wa Satani ugezweho ntabwo ugezweho. Ni bangahe muri korari bavuyemo kuko bari kugushwa n'abantu? Jewe perezida wa korari ambwira na uzicamuzanye muri korari. Muri korari uzicamuzanyemo ko wenda ashobora kuba yaraje ari umugambi wa Satani umuzanye muri korari kugira ngo ayigwishe. Warangiza nawe yambwiye nabi sinzongera kuririmbamo. Ubwo umugambi wa Satani ugezeho. Ntabwo nshatse kuvuga ngo abavuga nabi bose ngo bahamagawe na Satani. Mutabyumva nabi. Ubwo ndi kugira ngo nkubaze ngo isuzume mbese impamvu igutera gusubira inyuma ni iyihe? Twatangiye ku isomo rivuga ngo dutumbira Yesu ari we wenyine, niwe banze byo kugenza gute. None uwakubwiye ngo uje uratumbira uwo muririmbana ninde? Wakubwiye ngo uje uratumbira umukuru w'itorero mukorana ninde? Uje uratumbira umudiyakoni ninde? Bavuga nuko uzaboneza ku wa kane w'isabato. N'umudiyakoni kazi mukuru tuyobora ntabwo yagiyeyo, ni njura ajayo. Nubwo ari umudiyakoni kazi mukuru kuyobora, uzicamuzanye mu itorero, uzi uburyo yahamagawemo. Cyangwa mwagize ngo ababihamagaye n'abahamagawe na Satani n'abakozi ba Satani bagera mu itorero bakaba babandi bicaye gutyo gutyo. Reka Satani abahama n'inshingano, kaba umukuru w'itorero, kaba umudiyakoni, kaba umuririmbyi, akaba umubwiriza, ukaba uri kubwirizwa n'umuntu wahamagawe na Satani. Maze waje kuzaboneka wazumva rimwe umubwiriza wigeze kubakorera amavuna, mwese mugatangana mutidoro mu mwana w'Imana, waje kumva yasubiye inyuma, na runaka yasubiye inyuma. Burya ibyo batubwiriza ni ukutubesha, nanjye nisubiriye inyuma. Nubwo yakubwirizaga icamuzanye wari ukizi. Ni ku mugabane wa nyuma w'abahamagawe na Satani. Dusome muri Matayo igice cya 13 umurongo wa 24 kugeza wa 30. Ni umugani w'urukungu mu masaka. Nuko Yesu abacira undi mugani aravuga ati ubwami bwo mu ijuru bugereranwa n'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima. Amaze kubiba imbuto nziza mu murima, nuko abantu basinziriye, umwanzi araza abiba urukungu mu masaka. Amaze kubiba urukungu arigendera. Nuko amaze kumera, nuko amasaka meza amaze kumera no kwera, urukungu narwo ruraboneka. Abagaragu be baraza babaza umutware bati mutware, ntiwabibye imbuto nziza mu murima wawe? None urukungu rurimo rwavuye he? Murongo wa 28. Wa muntu arabasubiza ati umwanzi niwe wagize atyo. Abagaragu be baramubaza bati none urashaka ko tugenda tukarurandura? Reka tube tugarukiyeho. Imigani ya Kristo volume ya mbere page 31 baranditsemo. Ubiba imbuto nziza ni Yesu. Haleluya. Imbuto nziza nizo bana b'umwana, nibo bana b'ubwami. Ariko urukungu ni abana b'umubi, umwanzi warubibye ni Satani. Mwanzi warubibye ninde? Turi ku bantu baje mu itorero ariko bazanwe na Satani. Imbuto nziza zishushanya ababyawe n'ijambo ry'ukuri. Urukungu rushushanya icyiciro cy'abantu bari mu bibi. Ntabwo ari Imana cyangwa abamarayika babibye imbuto zera urukungu, ahubwo ni Satani wazibibye. Abo ntabwo ari Imana yabazanye, ni Satani wabazanye. None muri ibi bice bitandatu turangije,
usanze uri mu kihe gice? wowe buri wese niyusuzume, usanze uri mu kihe gice? uri mu gice cy'abahamagawe n'Imana bakaba bakiri mu muhamagaro, uri mu bahamagawe n'Imana ntibambara umwambaro Yesu ashaka kubambika, uri mu bahamagawe n'umuryango, uri mu baje ku mpamvu zabo bwite, uri mu ntumwa za Satani ubwazo, cyangwa uri mu bakozi ba Satani. Niyo migabane 6. none wowe uri muhe mugabane? aho nturi mu kivange kiri guteza itorero ingorane. none se ikindi kibazo ndakubaza ndi kwisoreza, uwo wihaye gufata nk'icitegererezo ku buryo iyo ubonye asubira inyuma nawe usubira inyuma, wabona atakiza gusenga ngo ni uko urusengero rwanyu rufunze, umukuru w'itorero araba atari kuja gusengera buramira ngo ninjye urajayo? uwamuhamagaye uramuzi? uwo akorera uramuzi? uburyo yageze mu itorero urabizi? ubwo ikorari iyi niyi itakiririmba mwareka ni yacu igahagarara tukazongera kuririmba twasubiye iwayo, nimudasubirayo. iyo korari yasubiye inyuma kuko urusengero rwaba rufunze, uzi wari warayihamagaye. uwo wihaye kugira nk'icitegererezo uzi uburyo yaje. none turi gusoza ko twese twaje muri iyi migabane yose itandukanye, ko nje nababwiye uwo najemo ko nahamagawe n'umuryango, ko namwe ntabwo ndababaza ngo mwaje muhe mugabane, ariko buri wese n'umutima we azi uko yaje. none dukora iki? nicyo kibazo. rya somo ry'umugani w'urukungu mu masaka, ngabagaragu ba wa wundi wabibye amasaka meza baramubaje bati, none urashaka ko tugenda tukarandura uru rukungu tukarukura? none tugende natwe mu itorero urukungu turukuramo kano kanya? nawe arabasubiza ati, ngiye ku murongo wa 29, nawe arabasubiza ati, ahari ni murandura urukungu murarandurana n'amasaka. nta muperezida wa korari dutumye kuja kurandura urukungu. ahari nurandura urukungu warandura n'iki? nta mukuru w'itorero dutumye ngo aje gukoresha inama babandi bose abashira mu bihano bace mu itorero. ahari wasanga n'amasaku yaranduye. hari n'abazi kurandura rero. ntabwo Yesu yadutumye kurandura, ahubwo murongo wa 30, mureke bikurane byombi bigeze igihe cyo gusarurwa. haleluya. mwisarura nzabwira abasaruzi nti, mubanze muteranye urukungu mu ruhambire imitwaro rutwikwe, maze amasaka muyahunike mu kigega cyayo, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. isomo riri muri Ezira igice cya 10 umurongo wa 2. iri ryose buri wese aryumva, wenda riryo ucura. maze igihe abantu bari baramaze gusubira inyuma mu gihe ca Ezira ari gusenga yatura, maze Shekaniya mwene Yehiyeli umwe wo muri bene Ramu abwira Ezira ati, twacumuye ku Mana yacu. maze amagambo ajya nkunda cyane, rero nshaka ko buri wese acura. ariko noneho muri ibyo haracyariho ibyiringiro by'uko Abisirayeli bakira. haleluya. natwe muri uyu munsi haracyari ibyiringiro by'uko twakira, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. ntabwo Imana n'uwari wabyitiranije, ntabwo Imana yita ku buryo wageze mu itorero. ushobora kuba warihamagaye, ariko wagera mu itorero ijambo ry'Imana rikagufasha ukihana bya nyabyo kandi ukandikirwa ijuru. ushobora kuba waraje uje ari Satani ukuzanye uje kuba umukozi wa Satani, wageramo kuko imbaraga y'Imana ikora ikaguhindura ukaba ubiki ubugingo buhoraho. yagire rero nureba ngo warya ngo umugore wa runaka ngo koko ngo si yari umuporoso. ntabwo Imana yita ku buryo umuntu yageze mu itorero, ahubwo Imana yita ku buryo wakiye imiburo wahawe ugeze mu itorero n'uburyo wayigendeyemo. izina ry'Imana rihabwa icubahiro. ushobora kuba warahamagawe n'umuryango, waravutse ukisanga mu itorero, ariko ukemera kwambara umwambaro wo gukiranuka. izina ry'Imana rihabwa icubahiro. imigani ya Kristo
volume ya mbere page ya 31 kuri wa mugani w'urukungu mu masaka. Iri nawe itarandika. Twebwe turamutse duhawe uburenganzira b'abantu bagereranwa n'urukungu, twabacira urubanza rubi maze bagatuma bazimiza ibyiringiro byabo. Maze yandika amagambo naciyeho akarongo avuga ngo hari abantu benshi bazaboneka mu ijuru, nyamara abaturanyi babo baribwiraga ko bene abo batazaryinjiramo. Haleluya. Hari abantu benshi natwe hano mu itorero, abantu bakaba baguciraho iteka, bakureba bakavuga bati uriya se muri kumureba ntiyaje azanwa n'umugabo, ntiyaje kuri iki, ntiyaje muri ubu buryo. Ntabwo Imana yita kuri icyo. Ngo hari abantu benshi bazaba baraciriyeho iteka, ariko ijuru ryarabanditse mu gitabo cy'ubugingo, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Urukungu rero n'amasaka bigomba gukurana kugeza mu gihe cy'isarura, ubwo igihe cy'imbabazi kizaba kirangiye. Reka kuri aya manwa Mwuka Imana yongere kutugarura ku muhamagaro wacu, yongere gutuma buri wese areba ati mbese mu itorero ntabwo naba ari nje kivange kiri guteza itorero ingorane. Mbese buri wese yongere kureba ngo mbese uwo ndi kugira icyitegererezo cyanje ninde? Ntabwo abo ndi kwigana naba ntazi uko baje. Mbese uwo ndi kugira icyitegererezo cyanje ninde? Kuri aya manwa Mwuka Imana aduye gutumbira Yesu, kuko ari ibanze ryo kwizera mu izina rya Yesu. Amen.